Ukaze nanone twagarutse turahari mu kiganiro impamo n'impano twageneye ikiragano turi kuganira birambuye ku ngingo zitandukanye tutangira ikiganiro kwa ko turi bubaganirize ku bibazo bitandukanye bihari ku birebana n'imirimo ariko hanini kuri inshuro turibanda ku bashoferi bambukiranya imipaka hari ibyo bavuga bibagora mu mirimo yabo kandi ubuzima bwabo basobanura ko bufatiye runini cyane ubukungu bw'igihugu kandi bunabafasha no kuzamura imiryango yabo urumva no gufasha igihugu inshuro ebyiri Karegeya Omar Jean Baptiste muri studio mu cyumweru gishize nko twabagejejeho inkuru y'abashoferi bavuga imbogamizi bahura nazo mu kuba bafite akazi ariko hari amasezerano amwe badafite muri ako kazi bikabagora cyane kandi bari mu mirimo ikomeye cyane kandi ishyira n'ubuzima bwabo mu kaga kuko ntabwo ari yashyira ahubwo ibishyira mu kaga nibyo twabatumiye uyu munsi muri studio ngo tuganire twumve uko basobanura iki kibazo tunarebe n'imbogamizi zirimo kugira ngo turebe niba hari cyakorwa ngo kibe cyakemuka muri studio ndi kumwe na Antime Rutaremara ni umushoferi utwara ibinyabiziga byambukiranya imipaka Antime tuguhaye ikaze muri studio za TV10 murakoze cyane amazina nk'uko bivuze ni Antime Rutaremara yego aba ndi umushoferi w'amakamyo yambukiranya imipaka wabigize umwuga yego amazemo igihe kinini gisaga imyaka 11 natwaye ibinyabiziga bitandukanye bitwara ibicuruzwa bitandukanye yaba ibikomoka kuri petrole yaba bigenda muri container yaba nibigenda ku modoka biri twita kuri flatbed bigenda bitwikiriwe nk'ama shitting murakoze cyane iruhande rwawe hari ingabo isa nawe ni umushoferi utwara amakamyo yambukiranya imipaka ngabo isa tuguhaye ikaze muri studio za TV10 murakoze cyane nk'uko nitwa Ngabonziza Isa by'umwihariko ni umushoferi wambukiranya imipaka nkaba n'umuyobozi w'abashoferi muri East Africa ku bijyanye n'ubuvugizi akaba ari njye vice perezida muri East Africa cyane murakoze cyane kandi twongeye kubashimira ko mwitabiriye ubutumwa ni ikibazo mwadusobanuriye muvuga ku birebana no kuba mukora amasezerano mukora imirimo ariko idafite ubwishingizi ubundi muri rusange Rutaremara ariwe mpereyeho aka kazi ko gutwara ibinyabiziga byambukiranya imipaka ni akazi bwoko ki gakorwa gate kakakwiriye kuba gakorwa gate gatangira gate mukabamo mute gasozwa gate mbese ivi muzimu ntuce ku mayange ingira mu kazi mute kandi wihanganitse yatusobanuza kuko yego nibyo murakoze ubundi tubanje kureba uyu mwuga muri make mbere yuko twinjiramo tubanze turebe uyu mwuga ubundi ni mwuga ki uyu ni umwuga mwiza cyane uhuza ibikorwa remezo byose niwo uhuza business ni uhuza ibikorwa remezo turimo kubaka mu gihugu kuko ibikenerwa byose umunsi ku munsi nitwe tubizana yaba mu bikorwa by'umunsi ku munsi by'igihugu by'umuturarwanda cyangwa umuturage yaba ibikorwa yabe mu bijyanye n'ubuvuzi buri rwego rwose dukenera ibikenerwa muzana imiti muzana esanse muzana ibiribwa cyose gikenerwa kiba cyose izo razanye nizo dukunda iyo byose imiti nimwe mwiza imiti nitwe tubizana yego ibicuruzwa nitwe tubizana ibikoresho byo kubaka nitwe tubizana esanse ibyo nabyo nitwe tubizana byose nitwe tubizana nitwe tubizana ubwo rero mu munsi nitwe duhuza ibikorwa byose by'umunsi ku munsi by'igihugu ndetse n'iby'abaturarwanda bose akaba ari umwuga mwiza ariko unagoye impamvu mvuga ngo uragoye ni kimwe ni akazi dusabwa gukora tutarebye ku nyungu zacu bwite kuko ni akazi gakorwa mu bihe bisanzwe no mu bihe bidasanzwe nakura bisobanura tubanje kureba urugero ruto nk'ibihugu biri mu ntambara amakamyo niyo akenera kujyana tubare yaba intwaro yaba ibyo kurya bigiye mu mpunzi cyangwa n'ahandi na ya miti nyine uko twabivuze mu gihe cya covid mwarabibonye nitwe bantu tutahagaze mu kazi n'inzego zindi zaba iz'umutekano ariko mu kwambuka imipaka mwebwe twambukaga yego kugira ngo nitwe bantu twahawe misiyo irenze izindi zari ziriho kandi twarabikoze tutiganda twabikoze neza nk'uko twasabwaga kubikora bikaba ari umuntu uwukora ni umuntu ugomba kuba atekereza neza
afite ubuzima bwiza atekereza neza yego areba ku nyungu rusange atareba ku nyungu ze bwite ko turebye inyungu zacu bwite mu gihe cya covid benshi twari kugera mu rugo natwe nabo twari kwemera kujya muri risk rero nakazi gasabwa gukorwa n'umuntu uzi cyakora utekereza neza ufite discipline isabwa ku rwego rwo hejuru rutarema urakoze cyane reka tubaze na ngabo nziza avuze ko uri vice president mu kubirebana ushinzwe cyane birebana n'ubuvugizi muri East Africa ni byinshi bihari rutarema aradusobanurira tubwira kamaro kanyu buryo mukora mu bibiri ariko nibe n'abantu babona ariko asoje avuga ko gukora kano kazi ugomba kubutekereza neza ufite ubuzima bwiza mu buzima mubamo mu buzima mukora buri munsi n'ubuzima bwoko ki buri makaga kangana gute tubanze duhera aho ngaho kugira ngo tubanze nyuma turebe cyagakunzwe kugira ngo kaga kavemo dusobanurire ingorane ziri mu buzima bwanyu mubaho murakoze cyane wenda mpereye kucyo Rutarema Antime avuze murabyibuka mu bihe twavuyemo muri covid 19 nitwe twari muri ari amacumi twatanze ubuzima bwacu tutizigamye tudahura n'imiryango yacu turya ibiryo ku muhanda turara ahantu hadashobotse ariko turabyihanganira kuko twari dukeneweho kugira ngo twubake igihugu cyacu gusa wenda giye kitaranshimishije muri ibyo no kuba izindi nzego zarashimiwe zarashimiwe urwego rw'abaganga urwego rwa police ariko twebwe twarirengagijwe kandi ibintu byose byakenerwaga mu gihugu byazaga ku mugongo wacu mu byukuri rero kubijyanye n'imiterere y'akazi kacu karagoye karimo risque ariko ni mu duhe detail yindi risque kagoye gate karimo izindi ndende byumva ariko kagoye gate mukinjira mu mutekwanza katugende tape par tape reka mpere wenda ku cyambere no kuvuga ngo ukuntu akazi kacu kagoye nk'ubu wenda natanga urugero rufatika nk'ubu murabona ko aya masaha makamyo babaye ahagaritse nyamara natwe turi abakozi nambutse umupaka nimba mbonye impapuro nkava ku rusumo nanjye nifuzaga kugera iwanjye nkaruhuka iyo bahagaritse ikamyo nawe ubuhagaze nanjye mpamagaze ariko aho ngaho usobanura bavuga ko babahagarika kugira ngo byibuze amasaha yegere imbere jamita abanyinshi mu mujyi baduhagarika ngo kugira ngo abakozi bava mu kazi batahe mbese tureke guteza jamu ariko twebwe turirengagizwa kandi natwe turi abakozi sinzi nimba icyo cyumva nicyo nashaka ntabwo nashaka kuzana iyo wagira ngo abakozi batahe mwebwe mufatwa nk'abatari abakozi twebwe turi abakozi noneho rero za mbogamizi rero duhura nazo uvuye ku rusumo cyangwa wenda waraye kahama mugenzi ibirometero 195 wongeye 160 byo kugera i Kigali ugeze hano dereva kacoka ikabuga baraguhagaritse urumva mu by'ukurananye hariya rugende baraguhagaritse utegereze saa tatu saa tatu nimba upakiye amavuta cyangwa se ibijye muri Majerwa cyangwa Dubai port mu by'ukuri nawe urananiwe wagakwiye kuba ukeneye kuruhuka niba uza kwihanganira aya masaha kuko natwe ntabwo tugomba kwigomeka ku mabwiriza yashyizweho tukabyubahiriza aho uri buze kugerera mu rugo kuza guparika biragusaba uragera mu rugo saa tanu cyangwa saa sita nyine bakure kuri saa tatu yego ikaba igeze Majerwa yego uva Majerwa asanga ariko ukagera mu rugo ryari ntabwo bishobora kujya munsi ya saa tanu nimba utuye nko ku Ruyenzi cyangwa ka Muhanda cyangwa uri bugaruke inyuma cyangwa uri bugaruke Gahanga ubwo urumva isaha uza kuhagera ntagiye kubyumva urumva isaha uza kuhagerera bakurekuye rugende saa tatu yego kandi ugomba aho ni Dubai port cyangwa cyangwa ikabuye ikabuye ukajya kureba aho usanga utuye mu rugo rwawe ako nakumvise uza kuhagera saa sita z'ijoro supervisor wa cyangwa operation manager wa ya masaha yaryamye araruhutse uracyapigana n'umuhanda urashaka parking hari naho ugira ugasanga nta parking ihari imodoka ntori buyite ku muhanda ubwo urumva wamunanira hose urarangirira muri kabine izo ni imbogamizi dufite mu kazi kacu ka buri munsi ariko mu muhanda ahandi nta kibazo urebye amajoro hari abajya mbona imodoka yapfa ukayirara munsi bigenda bite ku kijyanye n'amasaha y'akazi navuga ngo umushoferi nta masaha y'akazi afite nabyo biri no mu biteza impanuka za buri munsi hari amakampani amwe n'amwe afite amasaha saa tatu saa yine baba baparitse bakavuga ati ntumurenze isaha nta muntu wemerewe kurenza isaha runaka ayo makampani amwe n'amwe arahari ariko nk'abantu bakora mu masima
nta saha y'akazi bagira niyo mpamvu mubona impanuka nyinshi nimubikurikirana mukabicekinga muzasanga ama impanuka nyinshi niza abashoferi batwara isima kubera ko bataruhuka ntibaruhuka kandi bararwana no gukora trip nyinshi waruvuze warumpani yabo ntabemerera kuvuga ngo ntabemerera kuruhuka ngabo waruvuze kubijyanye ugeze mu rugo saa 5 kandi supervisor yaryamye ese izo saa 5 abayemereye kuguhamagara ryari kuba wagaruka baraguhamagara saa 12 ko ugomba kuba uri muri depo kugira ngo upakurure amavuta kandi wageze mu rugo saa 5 n'igice saa 6 mu rugo udaherukamo urumva wamunaniro wose ufite yego nukererwa iminota 30 harabo baci fine 50,000 yego hari ukwandika umushoferi se yee bakaje umushoferi ufite amakuru menshi nimutagenda buke ntabwo turi none umukoresha cha fine umukozi eh kumushara kazagukata kwera ko yatinze aragukata ah ntabwo ndiyo biba biri muri contract ntabi bariza butarimara none ubwinjira mu kazi muti ufite ibyo byose mujye mu kazi mubizi cyangwa ugiye rutangira kugira ngo bagwikamye uyijyane Tanzania Uganda Kenya ubigenda bite ako kazi ukabona ute binyura muri henzira yego ubu ngubu muri iki gihe biragoye hamwe na hamwe kuko birasaba ko hari umuntu uri burekomande cyangwa akujyane ati umushoferi ndamuzi n'umushoferi mwiza ariko ahanini cyane muri iyi mirimo harimo ikintu kitwa ruswa iri mu rwego rwo hejuru yego reka mbivuge muri ubwo buryo kandi ni uburyo bwuzuye ibyo warutangiye bikimenyana ariko hari ikimenyane ni ngombwa kuko kugira ngo umuntu agwikamye ya miliyoni zirenga ijana nibyo koko agomba kuba afite umuntu ukuzi neza uyu muntu azimodoka neza discipline ye urayizeye aho ni hamwe aho biba bibaye byiza iyo ari umushoferi cyangwa arundi ukurekomanze yego aho ni kimwe aho biba ari byiza none hari no kuba atakuzi umuntu akavuga gusa ngo kuko ufite kategori ugomba kufa ubufite amafaranga angana gutya kugira ngo bagwa akazi ko bireze cyane bitusobanurira arenze ibihumbi 300 kuva ku bihumbi 300 kuzamuka ngo winjire muri ako kazi yego ukayaha komisiyoneri cyangwa nyiri gutanga akazi urumva ni komisiyoneri ariko ushobora gusangana bamwe mu ba muri banyiru bwite babizi kuko niwe umuntu avuga ngo ntago nzaguha imodoka ngo utampaye amafaranga angana gutya ngo ngiye gufata nka kosiyo urumva ni ikintu nyiri wava mu kazi akagusubiza ku kosiyo byo nta gusubiza aho gushobora kumara amezi nk'abira kubwira ngo ya amafaranga ngo niyo kosiyo mu kintu cyakwangirika ngo ntacyo wangirije ku modoka wa kazi yego aho ni hamwe ariko muri rusange tubare ko wamaze kugera noneho mu kazi mu kujya mu kazi akenshi ukuntu duhana hana wenda akazi nshobora kukubwira ngo ngwino nkurobeshe tugita kurobesha nyine ngende uhuke nkabwira mu bosi wanjye nkeneye kuruhuka akambwira wenda ashaka umushoferi wizeye nawe ko azagutwara imodoka nk'uko wayifataga ayifate neza nk'uko wayifataga ibyo byo ni uburenganzira bwe kandi ni nabyiza ko nawe ugiye gufata umuntu ufata umuntu uzafata igikoresho cye neza nk'uko nawe wagifataga yego aho rero ibyo uyimuhaye gutyo akagenda akagaruka ejo nyine ariko amenyekana ko ari umukozi mwiza aho ni sawa akaba yabona akazi aho ni byiza cyane ariko ikibazo giteye impungenge ni hahandi noneho badashaka gukoresha wenda hari ibizame birashoboka ariko bizamubona ko akazi kamaze kubona nyine banyira ko nkuko hanze uko bimeze natwe niko bimeze ariko none impungenge ihari cyane nuko iyo aguhaye contact ku mushoferi w'ikigera avuga ngo ngize amahirwe ko mbonye contact ntanubwo iyo atangiye kubaza ngo ese hano kontra mutanga ubwishingizi atakubwira yuko uri umukozi mubi ahubwo uje kugumura abandi bandi bari uje kugumura kontake irahagije yo kubaza amasezerano hari nk'abanyamahanga we iyaje arakubwira ngo nushaka ntiwirirwe umemba bose mu modoka mbanze nkore urebe ko nkora neza nushaka zambembe nyuma abazihemba gutubwo we bafitemo inyungu nyinshi cyane nazo wenda tuzazigeraho cyangwa turazigeraho umunyamahanga kuri we afitemo inyungu nyinshi kuko arajya iwabo kujya iwabo umukire we ashobora kubona ko agiye gukoresha umuntu w'amafaranga make ariko agiye mu gihombo kuko iyo ageze iwabo we yemerewe gupakira imizigo ya roko y'iwabo yageraga ku ruturaka twinda turaka mu gihe arimo arajya ku cyambu ashaka gukora utwo turaka bene wabo bamufashe bo baramenyeranye uko bavugana bamenya ururimi babivugana mu buryo bavugana ariko twebwe yagufashe fayini zose ko wabazi ko uri umunyamahanga icya kabiri n'imodoka n'inyamahanga amafaranga yose baguca bemera kuyatanga ko bahera ku $2,000 by'idolari kuzamuka iyo baciye ni shoferi cyangwa ni nyir'imodoka wewe yafata wowe nyiri umushoferi we wakoze ikiraka iyo bikunaniye nyine urayita ukiruka
urugero nanjye ahantu nkora bazi uburenganzira bw'umushoferi ndanabashimira ndabashimira rwose bazi uburenganzira bw'umushoferi bazi icyo bagomba gukorera umushoferi ariko hari nabandi babyirengagiza bavuga ngo tugwaye contact witekereza ngo bya bindi ahubwo uza akora trip nyinshi aho ngaho bizasimbura bya bindi kandi ntiwibuka ko trip nyinshi umukoresha ni imbaraga ze agiye kuguha isa gukorere mu ngata isa ibyo bintu niba mubi nawe ari kubibona mutwereke za kabyitse za kajuriti ni jambo rimaze kumenyekana aba victime ibibazo byaba byarabaye kuri bagenzi banyu bishingiye kuri uko kuntu uko kubona konta kikakwibageza kontara hari abantu mwaba muzi imiryango yabo abantu ku giti cyabo ibibazo bagiriye mu nzira nibyo dushaka mu byukuri no butuvugana no hari umuntu ari umushoferi ufungiye muri Kenya yakoze impanuka kugira ngo yaciye no mwitangazamakuru muri media birimo agonga abantu kubera ikibazo cya feri imodoka igonga abantu benshi yego ubari nyiri imodoka ntagaragara umuntu arafunze ntafite umukurikirana wari nyiri kamyo yaratwaye wari nyiri kamyo yaratwaye ntabwo agaragara ariko arazwe yarakwebye yahunze ikibazo yumvise ari imodoka si yaje statement generale insomye baravuga iki imodoka yari itwaye amatoni menshi yarirengeje amatoni yagenewe bigafekta feri bikafektafiri ah urumva yego komeze bityo rero ubwo numwe dufite abantu benshi barafunzwe nta kigemuri arafunzwe yaramwihakanye ara ari warafunze imodoka irafunze umuryango w'ubwo murumva ubuzima babayemo ari we yamugariye muri ako kazi ntabwishingizi nawe yagize ikibazo naza kukwerekana amafoto ndayafite yagiriye ubumuga arafunzwe sebuja yamwihakanye umuryango uriyo mbese nta muntu n'umwe umuvugira iyo kesi irakomeza iyo kesi irasobanutse dufite n'abandi bagiye bamugarira mu kazi badafite ingingo dufite abahumye mu kazi n'ubusaza ariko usanga kubera ko rimwe na rimwe bakoze imyaka myinshi batanga imbaraga zabo bivuye inyuma bubaka igihugu ariko kubera ko nta gikurikirana nta insurance nta bwiteganyirize na nabake se muzi baba barateganyijwe ku donc ahumiye mu kazi kandi ke sociale RSSB yemera impanuka n'umugabo uturuka ku kazi Yerere iyo mbirebye urwego igishoferi turiho hano muri iki gihugu mbona ari urwego rwasigaye nyuma mbese turi nk'abana b'impfubyi badafite kirera cyakivugira uti gute RSSB irahari aya ma company nta kuntu wasobanura ko company ifite imodoka 400,000 RSSB yicaye hariya ngo bazategereze ngo umukoresha wanjye ari we uzajya kuri poti abakozi iyo izo kese zirahari jye ubwanjye narahagurutse njyayo ngiye kwirebera nimba nzigamirwa aho nkora nanabibaganiriza ndababwira ariko nimba uyu munsi turi abashoferi 500 mu kigo runaka uyu munsi nkaba mbona bazigamira abanaba afatamo bake RSSB rero nani yabivumbura iyo umukoresha ufite 500 akazana 100 n'aya mashanti yose mwirwa mureba abari bo nk'igihumbi noneho akerekana abantu 10 cyangwa 50 urumva nyine ariko ni ikibazo yego ni ikibazo cyo abantu bicara hariya RSSB ari ikigo cya leta kuki kidahaguruka ngo gihaguruke kijye muri ayo ma company barebe umukozi ku wundi ufite abakozi bawe urumva nayo masezerano
naye masezerano abatariho ni kibazo gikomeye komeza arahantu waruvuze kuri kubivuga ano nokomeze unavuge n'ukubona ibibazo mufite n'ukubona byakemuka nabanza birangize abanyarwanda babyumve ibibazo dufite mumira mu kazi utagira kontra ubwo dofisi uragenda ukaryama ehe kumugarira mu kazi utafite kontra n'ubwo ngo nta nubwishiteganyirize ufite nta kintu na kimwe icyakabiri ariko ndabadukurikiye babyumve uwo muntu ujya kudekarara abakozi ijana afite 500 iyo ni fraud babimenye nyine by'amasendika ndabizi hanyuma se amasezerano hari ikibazo cy'amasezerano hari ikibazo cyo kwiteganyirizwa cyo guteganyirizwa no kwivuza icyakabiri uwo mukoresha udekarara abakozi ijana muri 500 n'umusoro ngo ateperi niko abigenza baragusorera teperi muri Rwanda Revenue bwana karegera nagira ngo mbwire ngo icyo ni ikinamico ni ikinamico gute ngira ngo rutarimo arabivuzeho umuntu araguhereza kontaki akakubwira ko mayirege uri bifate ku mupaka ubwo mayirege ni amafaranga y'urugendo fin de mission urayifata ku rusumo urumva wa muntu kubera impamyi y'akazi afite yagize amahirwe abonye kontaki ubushize ku nkuru yanyu niko navuze abagize bati ni impamyi ni ukuvuga ngo amufatiranye n'inzara ntari bujye kubaza kontara ntari bujye kubaza ngo umushahara nangahe Fred Mission nangahe arizo zivamo ingaruka ukumva umushoferi yataye imodoka ku muhanda cyangwa yariye umuzigo cyangwa yariye amapine umuzigo se wo nturasire umuzigo uburasi ubushinganye shoferi ni udashinganye shoferi ni udashinganye none se urashingana umuzigo uwutwaye ntashinganwe izo kese zirahari ngaba kuri icyo ngicyo izo kese zirahari nk'ubu dufite abantu bakoze impanuka hari umukire umwe wenda reka muvuge kuko ni umukire kugaragara gutya ariko ni umutindi mu mutima we reka mivuge gutyo izina ryihoreje izina reka ryihoreje abakozi be babayeho bate nibyo tureba umuntu yarapfuye apfa ari mu kazi apfira ahantu hitwa Kibayigwa iyo kese muri Tanzania ubwo busohotse mu mujyi wa Morogoro yego ni wa mwana w'umujene nabonye bari kwandika cyane kuri yari amaze nk'ukwezi kumwe yimariye niwe kiri muto ufite nka 26 gutyo rwose amaze bamwicira kuri iyo modoka ni impanuka cyangwa baramwishe yarishwe iyo kese narayikurikiranye yego no kuvuga ngo imodoka yarayambuye umutanzaniya nyiri imodoka yarayambuye umutanzaniya ayiha umunyarwanda yamwirukaniye mu nzira yirukaniye umutanzaniya mu nzira ayiha umunyarwanda amukuye i Kigali amuha itike gusa genda ujye gufata imodoka aha n'aha avugana na chef de garage Kahama genda baguha imodoka aha n'aha arahageze barayimuhaye abandi baramukurikira babandi bambuye imodoka kuko wanafata imodoka yayifashe irimo umuzigo babanza kugirana beef wawugejeje aho wawupakiye bose barashaka amafaranga byarangiye bamwiciye mu ishyamba Kibayigwa hari ahantu borora inka muri iyo famu niho bamwiciye ngiyo kese narayikurikiranye mvugana na polisi ya hariya mpaka muri mocari narahageze ariko igitangaje ni uko uwo mugabo yaje guhakana ko uwo mushoferi atamuzi ariwe wamwohereje turabikurikirana mpaka nabigejeje no muri ambasade ni nayo yadufashije kugira ngo murambonye kwigendera ugere hano murumva ibibazo duhura nabyo yarashyinguwe nyiri imodoka ati uwo mushoferi simuzi yumvisha bikomeye arabyemera igice ati twari twamurobesheje nta masezerano y'akazi gutyo bya bindi twahoze tugarukaho aho umuntu agufatirana n'inzara akaguhera imodoka aho ngaho nta masezerano y'akazi ntaki wagira ikibazo aguha akazi kuri telefone nta nyandiko hari ikibazo ati simuzi izo nizo ngaruka muhura ni ibintu bikomeye cyane niko kuri iki ngiki rutarema iki kiganiro nk'iki twashatse kugikora imyaka myinshi yatambutse twakoma ku mushoferi akakubwira nk'ibi tubwiye ariko akaba ataza kubituganiriza kuri iyi nshuro ni iki gitumye muvuga muti reka tubivuge n'abantu babyumve ibyo ari byose ubu turi mu myaka 30 igihugu kibohoye kibohowe buri munyarwanda wese ubu ngubu ari mu bwisanzure ibyo ari byose ngenza uburenganzira bwanjye nk'umukozi
bintera n'ishyaka ryo kugira ngo bagenzi banjye nabo bamenye uburenganzira bwacu tumenye uburenganzira bwacu by'umwihariko nkoma cyane ku mategeko y'umurimo avuga yuko umurimo wose uhura n'impanuka umukoresha asabwa guteganyiriza umukozi arabitegetswe ube wikorera ku giti cyawe ube ufite imodoka imwe ube ukora iki ariko akazi kose ukora ukoresha umuntu karimo impanuka usabwa guteganyiriza umukozi wawe ibikomoka ku mpanuka cyangwa bitewe n'impanuka cyo ni kimwe icya kabiri niba umukozi wawe agukoreye iminsi irenga 90 amezi atatu usabwa kumuha amasezerano y'akazi kwavuga ko ya minsi 90 ni umuntu yaguha amasezerano yo ayaganiriweho ariko ku munsi wa 90 na rimwe usabwa kumuha amasezerano yanditse abakozi benshi ntago tuzi uburenganzira amategeko y'umurimo ni kuri banke ni mu rugo ni muntu ki kuri njye wenda mfata urugero harimo abatandukanye uhabwa kontra agateganyirizwa anahemberwa kuri banki hari udafite amasezerano ahembwa kuri momo kuri mochi ntunazwi kuri umukozi w'uwo muntu ntibahanda kwihakana igihe ashakiye cyose akwirukana igihe ashakiye iyo ashatse arakubwira ngo shyira imodoka mu igaraje hari ikintu tugiye kuyikoraho genda uburuhuka n'imamara kuyikora uraza ukomeza ugi safari wamara kugenda bakahita bayuriza undi yayuriza undi yagiye undi mushoferi we watashye uzi imodoka ziparitse wasize kontake urarusha imodoka yagiye muri make rero aka kazi icyo dukeneye ni kimwe nuko inzego zibishinzwe cyangwa zakarengeye umukozi zagaguruka iki kintu kuko duhura n'impanuka nicyo cya mbere cya kabiri batekereze ibyo dutwara agaciro kabyo komoza aho ngaho cyane ku byo mufite n'akamaro mufite igihugu kuba bikorwa mubikora ariko mudafite uburenganzira bwuzuye biramutse bikomeje gukora nk'igihugu cyangwa gatoya ni kuvuga ngo bidufiteho ingaruka hari kudaha wa mukozi bimukwiriye ingaruka dufite ni zimwe harimo abakozi barimo kwitwara nabi barimo gutwara amafraude barimo gutwara abantu gutwara abagenzi harimo za human trafficking nabyo bishobora kuvukamo kuko niba aratwara umuzigo atemerewe ari gutwara umuzigo atemerewe no gutwara abantu hari gutwara abagenzi ntabwo twemerewe gutwara abagenzi twe dutwara ibicuruzwa ntabwo gutwara abagenzi hakabaho gutwara n'izo fraude dushobora kuzinjiza si igitangaza niba umukozi abona ko murimo gukora nk'abahimana nk'abasahurana ashobora gutwara iyo fraude kuko nabonamo utwo dufaranga arumva ko kuri we aratekereza ko hari icyo bimwunguye ariko hari ingaruka kuko baramutse bimufatanye arayita imodoka arayita nayita agahomba nyirayo nyirayo araza kuyigomboza niba revenue iri buguce $10,000 by'idolari uri bwikoremo kandi ubwo umushoferi agomba gutanga 5 nawe ugatanga 5 ariko mu byo wamutumye ubundi bakagomye kuri gukoresha umukozi ufite karite y'umukozi kabisa ufite discipline none abenshi bivuze ngo nabi bitwa bakire hari ibyo bahomba kuba bakora iyi mirimo nabi bishyura uramutse umpaye akazi uramutse uhaye umunyamahanga akazi umushahara urawumuhara ujyanye iwabo amafaranga y'igihugu urimo urayasohora kugira ngo yubake abana b'igihugu ahubwo urimo urayatanga hanze aho ntacyo turebe n'uburenganzira bwawe ariko icya kabiri naramuka ajyanye imodoka yawe ashobora kugurana PS iwabo bakamuha amafaranga akagurana PS akagushyiramo PS yapfuye wowe urumva ko ubonye umukozi w'amafaranga make ariko kumbi we ntuzi ibyo urimo gukora uriya ni muserera se azahita yitahira gusigira imodoka kugira ngo nyine kirasigaho se ko urira make ukivuza menshi ukivuza menshi yego imodoka ikajya ukwije ikahita ijya mu igaraje kumbe ni iki mu cyuma cyahinduka yego kuko no kucyandikaho biravuga ngo nimero si abantu babyandikaho baracura abanyamahanga bafite ubwenge burenze ni nk'uko inyamirambo bavuga ngo gucura ngo iyi njyogo nk'uko tuvuga ibintu byose ngo ni njyogo cyangwa ibishinwa hanyuma icya kabiri ariko tutaravaho icyo twifuza ubu ngubu kubaka muri iyi myaka 30 ishize cyangwa guhera ubu ngubu natwe twumva ko twahagurutse turifuza umushoferi w'umunyamwuga uzi ibyo akora agakora akazi ke and discipline yego reka dukomereze n'ubundi muri uwo murongo turebe icyo urumva kwerekana ibibazo nuko mufite icyo musaba urifuza umushoferi uri mu murongo ukora akazi ke neza muri discipline ngabo murashaka kugera hehe murashaka ibi bintu bikorwa bite murashaka ko nibikorwa uko nguko biri butange uwe musaruro ukaboneka mu by'ukuri ikintu twifuza ngezaho rutaremara yarageze kubijyanye n'abanyamahanga bafata amafaranga yagakwiye kuba yubaka igihugu n'abanyarwanda akagiye iwabo nuko ariko ngabo icyo wenda kiraza gusobanura ukundi abantu benshi bari mu bihugu bya Afurika
bafite uburenganzira kuko mu Rwanda n'urugero rwakuyeho visa umuntu yaza gusaba akazi mu Rwanda n'umunyarwanda ajya kugasaba handi aho wenda ni ikintu cyerekana ko amahirwe afunguye ku mugabane wa Afurika muri rusange yego ndagira ngo nyisobanure neza amahirwe arafunguye ariko niba bakoreshe babishyurire TPR ya TPR yubaka igihugu cyacu ahubwo icyo ngicyo wenda niba bakoreshe twese tudu amafaranga yose ntagenda uko yakabaye ntagenda uko yakabaye icyo kirumvikana bazamure salaire tube dufite salaire ingana nuko ahubwo aho ngaho niho bwo salaire baratugushamo kuko nimba ahembwa 150,200 n'agahembwa 300 uyo bamuhaye yandi 150 cyangwa 200 yavunje mu magande urumva ukangana na yavunje mu Tanzania urumva ukangana kuri we ni menshi nuko kuvuga ngo abashoferi ababosi bahitamo guhakaza abanyamahanga kuko ari cheap labor bahembwa make nta ke social ntarama nta TPR n'umushahara uraburi hasi umushahara uri we nayavunja kwiwabo arahita asanga ari hejuru cyane asanga ari hejuru niyo mpamvu baza bagatuma mwebwe abashomeri barushaho kwiyongera umunsi ku munsi mwebwe bakabima akazi kuko murahenze icyo ni kimwe cya kabiri mukayimugahinduka abashomeri kandi gushomera kwawe ako kantu bari batangiye gushomera kwawe niko gushomera kwanjye nka mwarimu kuko umwana wawe natiga aho nigisha gisi nzahembwe ni shame turi kugenda tugana ku musozo mutanga ibitekerezo munatanga n'umwanzuro w'uko byagakozwe mu by'ukuri rero icyo twifuza cyakakwiye kuba kidukorerwa nuko nimba umushoferi ahawe imodoka akaba ahawe akazi yagakwiye guhabwa amasezerano y'akazi yiriya minsi 90 yigerageza amezi atatu mukeneye amasezerano y'akazi dukeneye amasezerano y'akazi ukajya mu butumwa bw'akazi bizwi byanditse fe de mission ikaba ingana ko twese tugenda ibirometero bingana zitandukana zite sara bahabwa fe de mission nyinshi naho yabwa nkeya yego ubu uyu munsi ubundi twahabwa bwa amadolari 300,350 ku kwezi cyangwa ku rugendo ubu uyu munsi bayashyize mu manyarwanda umuntu arakohereza wazo ni hanze ya Dar es Salaam ku muhanda wa Bangamoyo uzabireba wenda kuri mapu uzabibona akaguha amanyarwanda 200,000 200,000 ku madolari 350 aba abanyarwanda bageze ku 200,000 ubwo nagabanyije hafi na madolari iyo wazo hirya ya Dar es Salaam amanyarwanda 200,000 200,000 hari kampani nashaka kuvuga hano bagutegeka muri ayo mafaranga 200,000 ko utezamo imodoka grise ukogesha ukafungisha ihema wamara no gupakurura n'ubundi ugakungisha rya hema kugira ngo kuko ihema rirapimira 400 ibyo wagiye ko uvuze bitwara hanga sibiba 400 yose yagiye iyo bibaza usanga biri hagati y'ibihumbi na 50,000 na 70,000 aragenda ugasigara na 30 ipfuye muri ya 30 yavunje indi irarira ipfire ku muhanda umuzamo ku muhanda ni wo mwishyo ava muri ayandi kuko ntiwagenda ibirometero 350,000 umunsi umwe byanze bikunze ugomba guparika wishyura mu murinzi ahubwo mu mvune mwavuze ntiwavuze urugendo rwanyu rurerure ibyo birometero ni ibirometero 350,000 umuntu arashaka yuko mu cyumweru mukorera amatrip ane atabura mu cyumweru mu kwezi buri cyumweru ukagenda ukabona ibirometero birenga 600,000 kugenda gusa oya kugenda gusa 200,000 rero turi ni 300,000 ese mugira sendika mbere yuko dusoza sendika dufite ihuza abakozi kuko kera hari yahoze yitwaga aseperirwa yaburwa guhitwa manzi siko byagenze ya sendika murayifite y'abashoferi bambuka imipaka iyo sendika yahozeho reka tuvuge ko yahozeho ubaka kanya ni nk'aho idahari irahari ariko ntihari imeze nk'ahari nk'aho idahari kuki itabakorera ko icyatumye ijyaho nyine cyamwayiciye amazi cyangwa ntikora yabaye bari kuyica amazi icya mbere sitati yabo reka nyiti yabo iradukumira dute guti ivuga yuko kujyamo atari agahato mu gihe ubundi twagakwiye kuba turi ahantu hamwe ariyo mpamvu hajyayo uwushatse noneho bo barareba ku musanzu ntago bareba ku buvugizi bw'umushoferi n'umurimo barashaka kubazanira umusanzu
ikintu gituma abashoferi benshi batayitabira ni kimwe abantu batanze amafaranga kuva kera ibaho ntibabone umusaruro wa bya bindi barimo nibyo batangira rero umushoferi akumva ko arimo arakomeza aribwa none icya kabiri by'abashoferi bakeneye ko bakorerwa ntibabikorerwa rero mpamvu rero bavuze bimeze nka sadiza abamotari zavuyeho z'amakoperative hanyuma tubwire nk'amasegonda 15 kuri association yanyu Long Distance Truck Drivers Association yo na association ikibafasha iki bibibazo byakagombye kubyumvita cyangwa mwishyira hamwe kugira ngo mugere kuki muri make wenda nihute nkuko sendika iriho cyangwa yitwa ko yahoze ariko inariho ne kubica ku ruhande ariko ntakibamariye ariko harimo abandi babona ko ntakimaze abandi bakavuga ati noneho natwereka tugire uruhande tujyamo ko gukora sendika n'uburenganzira hashobora kuba sendika imwe cyangwa irenze imwe noneho bavuga ati reka dushinge association long distance association long distance icyo yaje gukora ije gukora ibyo sendika itakoze reka gushimire cyane rutarebara cyangwa gufatanya kugira ngo tugire naragushimire cyane ngabo nziza yisa kuba mwitabiriye ikiganiro cyanone twizere ko wenda ibyo mwavuze byumvikana bikanaza gukemuka Karegeya Omar Jean Baptiste reka ngushimire mureka dufata akaruhuko gato k'iminota mike mukanya turakira amakuru mu Kinyarwanda kuri uyu burambuye na Shemsa Uwimana.